Hello my people, uyu ni Igiraneza Yves, CEO The Professionals nk'ibisanzwe. Ndabasuhuje cyane kandi mbahaye ikaze nanone kuri channel yacu ya The Professionals. Nimba uri mushyashya muhaye ikaze, nimba uri umusangwa dusanzwe tubana twaragiye tubana mu bindi biganiro bitandukanye, ndagushimiye cyane. Imana iguha umugisha kuba ugarutse n'uyu munsi. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe topic nziza. Topic nayo twagiye dusabwa n'abantu benshi kandi nzi neza ko n'abatarayisabye bayungukiramo ibintu bikomeye cyane. Ni topic ivuga ngo tips for helping your new distributor to get started right, cyangwa se ibintu bitandukanye tugiye kureba byafasha wowe umunyamuryango, wowe murida, kuba wajya ufasha abantu batangiye business yawe bakaba bayitangira mu buryo bwiza, bakayitangira mu buryo buri professionnel, mu buryo butanga umusaruro, mu buryo butuma timu yawe ndetse nawe ubwawe utera imbere muri network marketing. So thank you so much. Reka tubanze turebe muri introduction kubera iki iyi training yajeho. Actually abantu benshi muri network marketing batakaza imbaraga zabo, bagatakaza umwanya wabo mwinshi, barimo barakurikirana abantu, barimo barigisha abantu, bakora prospecting, bakagira muri presentation, bagaclosing abantu, bakabakorera follow up. Ariko iyo umuntu aje gusigning up, iyo umuntu aje kujoining, iyo umuntu aje gutangira business, hari abantu benshi bahita batakaza connection hagati yabo na wa muntu watangiye business, bakaba mbese muri make yababyaranya abo ngabo. Hari story mu Rwanda tugira yo kuvuga ngo abantu babyaranye abo, ndumva abanyarwanda twese tatuyumva. No kuvuga ngo babayise bacana ukubiri, ibyabo biba birangiye, icyo bapfanaga kiba kirangiye, nibyo ngibyo. N'abandi bajya bavuga ngo twapfanaga ngarahuhutse, nimba rero ngo nararwaje arahuhutse, ibintu nk'ibyo ngibyo. So ikintu nababwira aba professionnel muri business nangaruko babikora. Iyo umuntu ari umu professionnel cyangwa ushaka kubikora mu buryo buri pro, ntago umuntu yatangira business ngo uhite umureka. Ahubwo iyo yatangiye business nibwo ugomba kumushyiraho imbaraga nyinshi kuruta na wundi utaratangira, kuko we yakweretse yuko noneho ari tayari, aguhaye amaboko ye, bigaragara kuko yabigaragarishije ikimenyetso cyo gutangira, afite igishoro runaka yatanze kugira ngo joining. Uwo muntu rero ni umuntu wo guhabwa agaciro no kurusha wa wundi ukiri gukurikirana ngazaza joining ariko utaraza, kuko uriya we byanashoboka ko ejo bwacya yisubiriye, bugacya kubwira ngo ngiye burya nabivuyemo n'ibindi bitandukanye. Ariko ibazo uwo ngo wakweretse ko 100% muri kumwe, ni umuntu wo kwitaho cyane. Hari ibindi bitabo uzasoma bakakubwira ngo ubundi iyo wamaze gutangira business, ukaba ufite umaze kugira team, ugitangira uri wenyine uba ufite umwanya 100% wo gukora mu bikorwa bya biri personal. Ariko iyo umaze kugira umuntu wa mbere gukomeza, uko ugenda ukomeza wagura team, barakubwira ngo ugomba gufata nibura umwanya wawe 75% ndetse n'imbaraga zawe, energy and time, 75 ku kigero cya 75%, ukabishyira ku buryo wita kuri team. Yaba ari ugufasha team kubafasha ibikorwa bakora, kubasupportinga ibintu bitandukanye, noneho 25% ku mwanya gasigaye akaba ari kushobora gushyira mu bikorwa bya biri person. Uhita wumva ko aho ngaho rero baba bari kukumvisha ko umuntu watangiye business, abantu maze kugira muri business bari muri team yawe, ni abantu bo kwitaho ndetse cyane. Ntago ari abantu bo gutererana, ntago ari abantu bo kuvuga ngo mubyaranya abo ngabo kuko bamaze gutangira, kuko just wabonye matching. Wikora business ushaka matching my dear. Wikora business kuko ushaka ko azaza ukabona direct referral bonus byibushye, urangiza ukahita umuterana. Ibaze nk'umuntu ashobora gutangiza Megavast $1,488, yego ukabona iki sponsor kiri n'ikibumbi 630 ingahe, yego ukabona matching nyinshi zitandukanye wenda zirenga 15 bitewe nuko uwo munamushyize kuri content mu kumatchingira kangahe. Warangiza ibaze uramutse umutereranye, ibaze ayo mafaranga ahantu aba yayakuye, wenda biba byanamuvunnye, wenda bayagujije, wenda bari ibintu bayashyize ku isoko, wenda yigomwe gukoramo izindi business araza. Urangije wowe ikintu mwishyuye nuko umacinze ibyo bifaranga, ukanabona sponsor, warangiza ukamuterana ngo mubyaranye abo ngabo. N'Imana ntago yazakubabarira. So ukeneye kumva rero neza iri somo, kuko niho hazingiye amafaranga menshi. Isomo ryo gufasha umuntu gutangira neza business. Tugiye kurebera hamwe tips zitandukanye wagenderaho ufasha umuntu gutangira neza business. Tips ya mbere, tip ya mbere iravuga ngo validate their decision. Hagaciro umwanzuro wabo bafashe. Nkuko nari mbisubiyemo, dutekereza ko umuntu ashobora kuba amafaranga yabonye ashatse na credit, ashobora kuba yabonye hari ikintu yashyize ku isoko, ashobora kuba yabonye wenda ari umushahara we yagiye savinga, ashobora kuba ari na avance sur salaire, ashobora kuba ari amafaranga yigomwe yari yarabikiye gukoramo indi business cyangwa se no kuzaya voyageamo akenjoyinga agakora ambiance, ariko yigomwe yazanye muri business. So
agaciro uwo mwanzuro yafashe. Ashobora kuba hari inzozi afite zikomeye zimuteye gukora ibyo bintu. So rero agaciro umwanzuro yafashe. Mbere na mbere niba ufite n'udufaranga, shaka ahantu umusohokana umujyane mu agafanta, umushimire. Validate their decision. Mwereke ko wabihaye agaciro. Mushimire, mupostinge, mwicaze mugirane ikiganiro, mukore mu ntoki, umubwire congratulations my dear friend. Abibone ko babanje guhereza agaciro uwo mwanya. Icyo gihe gishobora no gufata nk'iminota 5, 10 mutaraganira ibindi, just turi kumushimira uburyo ari umuntu udasanzwe, uburyo ari umuntu ufashe umwanzuro udasanzwe abantu benshi badapfa gushobora. Validate their decision. That's the point number 1. Point number 2 iri kuvuga ngo help your new distributor setting appropriate expectation. Fasha wa muntu wawe mushyashya mu gusettinga expectation nziza za nyazo. Kubera ko umuntu utangiye afite expectation zitandukanye. Hari nk'uwo twabonye ubushize wigeze gutangira business akajya tubwira ngo we arashaka kujya akorera miliyoni 9. Bari bamweretse one ya scenario y'uburyo umuntu ashobora gukora, agatangira yinjije abantu 2 ejo bakabyara abandi abona ni miliyoni byinshi. Avuga ati ngewe hubwo amezi 2 ya mbere ngomba kuba natangiye kugera ku kigero ninjiza miliyoni 10 mu kwezi. Urumva nka expectation abazanye. Hari n'umuntu ushaka kuzahita kubwira ati ngewe hubwo burya nkurikije zino miliyoni ziri muri one ya scenario nabonye, ngewe hubwo mu mwaka wa mbere ngomba kuba etaje nayujuje tayari. Kandi ubwo nta n'ikibanza afite, nta n'icyo mu cyaro. Ariko ari kubwira ngo agomba kuzaba mu mwaka wa mbere etaje yayujuje, agomba kuzaba agenda muri Range Rover cyangwa se muri zino modoka zindi nini za Land Cruiser, VW, TXL n'izindi. Agomba kuzaba agenda muri za Barabasi cross country, imodoka nziza ya mbere mu mwaka wa mbere. So uyu muntu mu by'ukuri expectation afite ntago ari uko zidashoboka, ariko ntago zishoboka bijyanye n'igihe arimo arazivivamo. Ari kuvuga mu mwaka umwe, ari kuvuga mu mezi angahe kagomba kuba yamaze kubigeraho. Kandi ntago tuzi nimba yiteguye gukora icyo bimusaba kugira ngo abe yabikora mu mwaka umwe wonyine kugira ngo abashe kwinjiza ayo mafaranga yatuma agera kuri zo achievement. Ugasanga umuntu avuga ati ngewe ubwo mu mezi 2 ndabona abaye global ambassador. Si uko bidashoboka, ariko ashobora kuba atiteguye gukora icyo bisaba kugira ngo mu mezi 2 abe yabaye global ambassador. Rero aha niho uba ukeneye kumufasha gusettinga expectation za nyazo. Then ahangaha hari ikiganiro nabateguriye ushobora kuganira n'umuntu mu buryo bwo kumufasha kugira expectation nziza. Hari conversation mushobora kuganira. Conversation ni se naho uzamubwira amagambo ameze gutya. Uzamubwira ngo if you are going to be successful or fail in this business, it's you and only you who is going to bring that success or failure, not me. Mani magambo mu Kinyarwanda biravuze ngo uzicara umuganiriza umubwire ngo iyi business rero utangiye muvandimwe, nuramuka usucceed inzu gatera imbere ukaba wakwachivinga inzozi zawe zose ukeneye kugeraho, cyane ko muzaba mwamaze kuva hejuru mwasetinze expectation mushaka, mubwira ati ziriya ntego wanyeretse noneho sasa twamaze gushyira mu buryo bwiza n'igihe bijyanye n'igihe uzishakamo, nuramuka uzigezeho ukaba successful cyangwa se ntuzigereho ugafailinga, ntago ari njye uzabutumye ufailinga cyangwa se ntago ari njye uzabutumye buryo succeeding. Ni wowe wenyine ufite inshingano kuri success yawe ndetse no kuri failure yawe. Ni wowe wenyine ufite urufunguzo rwo kuba wa succeeding cyangwa se ugafailinga muri business. Aho ngaho utangiye kumwumvisha ko business agomba kuyifataho charge. Cyakabiri uzamubwira ngo I'm here to guide you but not doing it for you. Nzaba mari kugira ngo nkuguidinge nk'umuntu wagutanzemo muri business, nk'umuntu ukwinjije muri business, nk'umuntu mukuru wawe muri business. Nzakuguidinga, nzaguha inama zitandukanye zigufasha kugenda muri iki cyerekezo dutangiye. Ariko ntago bivuze ko nzabigukorera my dear. Musobanurira ko kana kamenye kuko ari abantu bajoininga akahita yitahira akazajya guhamagara kubwira ati ubuse hamaze kujya hangahe. Kubera iki? Wenda hari ibyo mwaganiriye mukiri kuganira, wenda uramubwira ati nzagufasha nimbona abantu mbere yawe nzabaguha. Ibyo ngibyo ni ibintu bisanzwe kuko habaho spillover muri system yacu, ariko arabivuga nyuma ntiwongere kugira ikiganiro nk'iki muganira. Rero akicara akaba yiziye yuko we uri muri mu kazi, nimba kubona buri gihe upostinga ko wagiye mu kazi, uri mu maseminar, uri mu matraining, uri mu biki, akavuga ati okay nari biburiya yiva zabinkorera abantu, yiva zankiraho abantu munsi ibintu ngibyo yiva zaridimingira munsi yanjye amanota mbone rank runaka, ibintu ngibyo. So ukeneye kwicara nawe ukamubwira ati I'm here to guide you, ndahari kugira ngo guiding ariko ntabwo mpari ngo mbigukorere. Kindi ukamubwira ngo I'm here to work with you but not work for you. Mari kugira ngo nkorane nawe
ariko ntabwo mpari kugira ngo mbe umukozi wawe. Musobanurire ko hari kugira ngo mukorane mube abafatanyabikorwa mugiye gukora business muri kumwe mufatanyije, ariko ntabwo hari ngo ube umukozi we. So ikindi hari nk'umuntu uzakaba yakwigurira na Megavazi package kinini cya danje, ariko akaba yumva atazabibonera umwanya, atazaprospectinga, atazemvita, atazagira gute, akaba yumva ko wowe uri aho ngaho nubwo uri apply niwe, ariko wenda aranakurusha ubushobozi, arakurusha imyaka, akahita yumva agiye kuguhindura agakozi kiwe, we akajya aba ari supervisor gusa, akajya azareba aho bigeze. Musobanure mubwire ati I'm here to work with you but not work for you. Ndahari kugira ngo dukorane tuba abafatanyabikorwa nk'uko business bisaba cyangwa se bivuga, ariko ntabwo mpari ngo mbe umukozi wawe. Ikindi kiganiro ugomba kumuganiriza, uzamuganiriza umubwire ngo I could be the resource but not excuse. Nzakubera resource, nzajya nkuha training, ubumenyi mfite nzabuguha bwose bwagufasha kubaka business ya nyayo, business ikomeye, byagufasha kwinjiza amafaranga menshi nk'ayo nabashije kwinjiza ndetse nayo nanjye ntagetinga kuzinjiza, bwagufasha kubaka timu nk'iyo mfite ndetse niyo ntagetinga kuzubaka. Ubwo bumenyi bwose nzabuguha, ariko igihe uzajya wamamagaye kuri telefone ukambura, igihe wenda nagize impamvu runaka ituma naza ku kazi, ibyo ntibizakubera excuse yatuma usiba udatera imbere, ntibizakubera excuse yatuma utagera ku ntego zawe. I will be the resource not excuse. Then ikindi kintu uzamubwira ngo intego yanjye, my biggest goal is to make you independent from me. Intego yanjye ya mbere ni ukuzatuma, ni ukuzibona ndi kukubona ibintu byose ubikora tutari kumwe, ntabwo ari ukuzakomeza mbikorana nawe. Kuko yego mu gutangira ugomba kumwigishiriza abantu nk'uko barabimwijeje, mu gutangira ushobora no kumufasha gutumira, akamenya uko batumira, mu gutangira yewe ushobora kumufasha ibintu byinshi bitandukanye. Mu gutangira ushobora no kubabona uwo muntu yego ukamumushyiramo nk'uko twari turi kubivuga. Mu gutangira ushobora no kuzamukorera poste yamuzanira abakiriya bashaka kugura product runaka, ariko ntuzibagirwe kumubwira aka kantu. Uzamubwira ati uzamubwira nk'uko tumaze kubivuga ngo intego yanjye nubwo n'ibi byose turi kubikorana ni ukuzibona. Hari igihe usigaye uri kubikora wenyine tutari kumwe ukabikora, tutari kumwe ukaba wakwigishiriza umuntu, tutari kumwe nkabona wazanye code, tutari kumwe ukabona nkabona wacuruje product, tutari kumwe nkabona wagiye muri seminar mu ntara hatandukanye ukayitwika hagashya abantu bakaba ari nk'abantu 500-100, gutyo gatwika hakazamo amakode, tutari kumwe training ukagenda ukayikora n'abapate n'abawe. Mubwire ngo goals yanjye no kuzakona uri independent muri business. Aho ngaho urumva utaburi gutangira kumukora kuri mindset. Ikindi kintu rero kiganiro kindi muzaganira, uzamubwira ngo there will be ups and down. Muri business yazabamo ibihe bitandukanye. Hari igihe bizaba ari byiza biri kubuminga rwose turi kubona amafaranga umunsi ku munsi ndetse buri saha abantu bari kwinjira, ariko n'igihe kizagera hakabamo down muri business, hakaba hashira n'ukwezi wenda nta n'umuntu winjiye, birashoboka. Hakaba hashira ukwezi wenda nta n'umukiriya ubonye wagura product, birashoboka. Ahubwo nabo wari ufite ukabona barimo barakwitinga se, birashoboka. So mubwire ati ibyo bihe byombi bizabaho, the good times and the bad times muri business. Unamubwira ati kandi igihe uzaba uri mu bihe bibi nzabimenya, cyagihe nzaba ndi kuguhamagara ntunyitabe nawe utakimamagara cyane, cyagihe uzaba utagishowing up muri trainings no mu ma event no mu yandi ma meeting atandukanye, utakigaragaramo cyane nk'uko byahoze, ndetse n'icyagihe uzaba utagipostinga nk'uko byahoze. Yewe uzamubwira ati yewe icyo gihe n'icyagihe uzaba actually ibintu byinshi uzaba uri down. Icyo ni cyagihe rero ngewe nzahita menya yuko nimba ndi no kukubaza ikintu runaka uzajya utumbwira excuse, nimubwira event uzambwira excuse, nimubwira kuki utaje muri training ndi kubikubazaho bisanzwe uzajya utunkubita excuse, uzajya buri gihe nyine inzitwazo. Uzamubwira ati icyo gihe nzahita mbimenya kuri down, icyo gihe nzamenya kuri muri bad times muri business. Rero mubaze ese nindamuka amenya icyo gihe kuri muri ibyo bihe bibi ni iki wifuza ko nzagukorera? Ese nzakureke wenyine ufailinge muri business? Nzakureke wenyine nyine tubyakire yuko wibuze ugende wikorera ibindi bintu bitandukanye usubire mu kazi ujye mu zindi business? Cyangwa nzaguhamagare nkwicaze nkwibutse ibihe bya mbere uza gutangira business, inyota wari ufite y'ibintu ushaka kugeraho n'impamvu nyamukuru yari itumye utangira ukakora iyi decision? Aho ngaho azahita kubera open wenda kubwira tuzamvugisha. Ibyo bizaba biguhaye credit yuko nuzaramuka umuhamagaye muri cya gihe abaye down, ntabwo azakubwira ati ubundi apre naranshaka iki k'amafaranga ari ayanjye, kuko hari abandi bantu baba bari gukwitinga wamunamuganiriza washaka kumuvugisha ahubwo atari kubundi ubu amafaranga nashoyemo saa yanjye wana ko mbona apply n'abarimo yabigize intambara
ari kuncunga byatara ari kungendaho. Ariko abona bamubwiye ako kantu azakubwira ati icyo gihe ntuzansige nyenyine ntuzantererane uzamumagara unyibutse impamvu yatumye ntangira. Bityo rero bizatuma muzakomeza kugirana imishyikirano no mu gihe azaba ari down cyangwa se ari muri bad time muri business. So icyo rero cyari icya kabiri cyari gifite A na B cyari kivuze ngo no gufasha umuntu kugira expectation nziza. Help your new distributor to set a proper expectation. Tugiye rero ku ya gatatu. Ya gatatu iravuga ngo give him his product or her product. Muhereze produit ziwe, packages ziwe. Kuko mu gufasha abantu gutangira neza business, nge namaze kwanaliza muri my personal experience. Hari abantu bakwitinga just kubera ko agitangira atanabonye package ye yose. Hari abantu bakora za rufusi yo nazateguriye training mbivugeho byonyine. Hari abantu bakora za rufusi bagakora whatever kuryo winjiza umuntu ugasanga package yiwe n'uyimuhaye yose. Umwibye produit ze. Ako kanya se ubwo wavuga ngo uri gufasha umuntu gutangira neza business tayari uba wabyishe. Rero niba ushaka gufasha umuntu gutangira neza business making sure ko produit ze zose azibonye ndetse unamutinyure kuzikoresha. Hari igihe abayumva ibyo produit atanatinyuka kubikoresha, wenda yatangiye yikundiye business ari gutinya kuba yanafungura coffee nganyweho, ari gutinya gufata mayicoko ngaheho umwana we, hari gutinya gufata C24/7 cya kinini ngakinywe cyangwa se complete ari kumva yanakinywa akayitapfa. Mutinyure we nka upline akazi kawe no kumuha produits ndetse ukanamutinyura kuzikoresha. Kuko nanga azajya kuzifashisha abandi nawe ubwo akizitinya. Akeneye kubanza kumva test ya coffee nawe akayumva yuko imuryoheye nibwo azamenya kuyivuga ibigwi arimo arayicuruza. Akeneye kubanza agakoresha complete nayo ikabanza nayo ikamuvura stress, ikamuvura amavunane, nimba arwaye igifu cyarwaye umutwe ugatangira ukabanza ugakira, akabanza akiheraho akira, ejo bizamufasha kuyihereza abandi nabo bakira indwara barwaye. So then point ya kane iravuga ngo tell him appropriate tools. Mubwire tools zibanze akeneye kugira muri business. Urugero mubwire ko agomba kugira prospect list cyangwa se name list. Uyu musobanurire neza hanyuma muhave mujya no kuyigura. Then mubwire ko akeneye kugira notebook yo kujya yandikamo trainings nk'izi ngizi zimwe mutangira muri training center. Mubwire ko akeneye kugira name client list ikayandikamo abakiriya n'amafaranga bavuganye n'itariki bazagurira produit. Mubwire ko akeneye kugira ikaramu iri smart yo kujya yandika ari gushushanyiriza aba prospect. Mubwire ko akeneye kugira circle book ikayo gushushanyamo left and right mu gihe afite umuguest cyangwa umu prospect wamusuye ari kwigisha business. Mubwire ko akeneye se kugira smartphone kuko smartphone twabibonye nabyo muri tools. Uko abantu batarebye ikiganiro navuze kuri tools musubire inyuma mujye kureba ibiganiro natanze bya mbere. Mwereke ziriya tools zose akeneye kugira ngo yubake business biri professional. Then point ya gatanu iravuga ngo make sure your distributor get connected. Mufashe agire connection, agira abandi bantu bamenyana. Mufashe umuhe nimero z'aba upline abandikira bibwire ba saving nimero ye na saving yabo kurya ajya areba na status zabo. Mufashe unamuhuze na upline banamenyane bibwirane ku buryo ejo yanakubuze ku murongo yabona undi muntu ahamagara akamubaza ikibazo yaba ari kwibaza. Ko hari gihe nazaba yapostinze produit umuntu akamubaza ati se koko amufite produit zavura diabete ese ni izihe zigura ngahe ibintu nk'ibyo ngibyo. Kandi we abakiri mushyashya nanga ibyo byose ababizi. Ariko ashobora kuzasanga yanaguhamagaye agasangurira line busy cyangwa se wenda yanashizemo umuriro n'ubu utaramufashe ngo agire connection ihagije. Urumva ko icyo gihe aya mafaranga azaba mucitse. Mufashe rero mu minsi ye ya mbere nimba ushaka kumufasha gutangira neza. Help him to get connected. Abe yagira connection muri company. Agira abandi ba upline amenyana nabo yaba ari aba upline bari hejuru yawe cyangwa se ari aba cross line ariko babikora neza muri business. Then number 6 iravuga ngo make sure your new distributor has a basic understanding about company's compensation plan. Mufashe agire notion ntago ari ngombwa bimenye byose abivimuzi mu minsi ye ya mbere azagenda bimenya cyane gakeya uko igihe kizagenda gihana ibindi uko ibihe bihana ibindi. Ariko nibura for the starting n'ubundi ukeneye kumuha notion akagira basic understanding about retailing, akagira basic understanding about direct referral bonus. Mubwire ati ni winjiza umuntu rero agatangiza wenda neovazi ya 173 uzahita ubona komisiyo y'ibihumbi 62. Mubwire niba mukabije umuntu agatangiza megavazi ya 1,488 uzahita ubona ibihumbi 616 bya commission yako kanya. Then muhereze na notion yo kuri matching sales bonus. Mubwire ati nuramuka bafashije Anita na Bruno umwe ari buryo ndari bumoso mu gihe nabo bagize abandi bafasha
mu gihe uzaba uri kubafasha kuba nabo babyara abandi bantu, hari n'indi matching bonus company izakomeza kugenda ikugenera y'ibihumbi 37 buri ko iburyo n'ibumoso hinjiye undi muntu. Byaterwa na package binjije, hari uzaba yinjije megavazi iburyo n'undi yinjije megavazi ibumoso, uzahita ubona 37 yikubye inshuro 15. Ibyo bintu bimusobanurira abona ayo mafaranga, bimuhereza courage yo kuba hari abandi banagiye gutangira, no agatangira kujya abibwira abantu ashize amanga, akabibwira abantu ashize n'imbaraga, akabibwira abantu benshi, kubera ko yamaze kubona big picture y'amafaranga azakorera namara kuba ibyo bintu yabishyiramo imbaraga. Then give your new distributor, iyo ni point yindi ya karindwi tugezeho, muhereze nibura overview about how they can invite. Nibura muherezeho overview, muherezeho summary y'uburyo umuntu ashobora gutumira biri profession. Rero icyo bizamufasha ibingibi, urumva ko mu gutangira wenda byinshi ushobora no kubimukorera. Ushobora kumwigishiriza abantu, ushobora kumukorera closing, ushobora kumukorera follow up, ariko se uzamwigishiriza ku bantu atatumiye. None se uzamukorera closing ku bantu atatumiye? Urumva ikintu cya mbere cyitwa gutumira ni ingenzi cyane. Ukiri kumufasha muri cya gihe cya mbere uko muri kumufasha umuntu gutangira neza, uzamwicaze umuhereze basic skills about invitation, uburyo nibura yatangira kumenya gutumira, kugira ngo ejo azabe yatumiye abantu, mufashe kubigisha, mufashe kuba closinga, mufashe kubakorera follow up, ejo abe yabonye sign up. Icyo ni ikintu rero ugomba kwitaho cyane. Ikindi keneye kumenya nka point ya 8 iravuga ngo think about the simple actions you could help your new distributor and encourage him to get a quick result. Reba bimwe mu bintu wamufasha gukoraho mu minsi ya mbere, mukanabifatikanya bimwe na bimwe kugira ngo abashe kubona umusaruro wihuse, kuko ibyo ni bimwe mu bintu bizatuma agira intangiriro nziza muri business, ntahita acika intege. Kuko iyo akimara gutangira agaposting, hari abantu benshi bamuca intege, hari abantu batarabibwiye wenda mu gihe mbere yuko joininga, hari igihe batarabibwiye famille ye, batarabibwiye inshuti ze, ariko urumva iyo amaze gutangira kuko abiposting akabishyira out, hari ababimenya bagatangira no kumuca intege bikomeye cyane. Rero niyo mpamvu uba ukeneye kugira ngo nibura umube hafi, nawe umufashe kumwankuraja mu bikorwa bimwe na bimwe byakwihutisha umusaruro, nibura agatangira kubona resulta, kugira ngo abone ko nimba no hanze bari kumuca intege, basi wabone ko hari ibindi byinshi biri kumutera ahubwo imbaraga kuba yakomeza gukora business. Bimwe mu bibazo uzibaza hano, ukareba nimba hari inama wamuhereza zatuma abona umusaruro. Ni gute bano bantu banje bashyashya, uyu muntu wanje mushyashya, ni iki kintu namufasha kugira ngo abashe kubona umukiriya we wa mbere? Umuntu nibura wamugurira produit, niyo yaba ari agakofi, niyo yaba ari agasi 24/7 kamwe kaka RP kamwe, ariko abone umukiriya wa mbere ayacuruzeho, abashe kubona profit, abashe kubona amanota muri system, abone ko nibura ibyo twamubwiye tumwigisha ari ukuri. Rero aho ngaho ni ushobora kuzatekereza kuvuga ati reka nkore post, mukorere post mu mazina ye, abashe gupostinga post iri professional kuri statut ye ya WhatsApp, yamwattractingira abakiriya, abashe gupostinga post kuri Facebook account ze mu magroupe abamo, nimba atanayabamo ushobora kuyamujoiningira muri kumwe, ugakora ikintu mbega gishobora kumufasha kuba yabasha kubona his first customer. Icyo ni ikintu cya mbere ugomba kuzitaho. Icya kabiri kiravuga ngo how can he or how can she have the first distributor? Ni gute se namufasha akabasha kubona nibura distributor we wa mbere, partner we wa mbere? Aho ngaho uzatekereza nimba basi wamufasha mukajya muri contact ze, mukagira abo mutumira bakazaza, ukazabona hari ukabamwigishiriza, mugafatanya muri closing, muri follow up, mpaka uwo muna joining. Cyangwa se ushobora gutekereza ati wenda reka tuzakore seminar tujye iwanyu mu gace k'iwanyu, tujye kwigisha abantu bariyo, nimba hano byakugora kubatumira ngo bagere hano. Ibyo byose ni ibintu utekereza wa muntu mukiri kumwe, akaba yahita nakwandikira liste. Twebwe tugitangira ukuntu twabikoraga, umuntu ugitangira ako kanya ku munsi we wa mbere yasigaga guhaye liste y'abantu barenga 15, nibura y'abantu wamufasha bari close cyane kuri uwo muntu, kurya ari wa muntu ushobora no guhamagara ukamubwira ati allo, nimba ari wenda tuvuge yitwa wenda allo Yves, aka kanya Eric ampaye nimero zawe, yatangiye business nziza kandi yatubwiye ngo uri mumwe mu bantu bari close nawe w'inshuti ze za mbere, yifuza ko iyi business, aya makuru ya business cyashya yatangiye, uri mu bantu bayimenya mbere kurusha abandi. Ufite akanya rya rejo ngo uzaze umusure ku kazi, tugusobanurire business yatangiye, urebe nimba nawe waba interested tugafatanya. Suzakoresha ayo magambo yanjye, it's a sample, ushobora gukoresha yawe, ariko urumva ko birashoboka ko iyo uri gutekereza kuri ibyo bibazo, ni gute nafasha uyu muntu wanjye mushyashya akabona umukiriya we wa mbere,
ni gute uyu muntu mushyashya namufasha akabona umupate nawe wa mbere, nibura akabona bya bindi twavugaga yuko nabona uwo mupate na joininze ari bubone za commission. Nimba atangije na Neovaze bya 60 na bingahe ahita bibona, nimba atangije na Technovaze bya 198 ahita bibona, ibintu nk'ibyo ngibyo. So ibyo bintu rero ugomba kubitekerezaho. Cya gatatu ukaba wafasha wa muntu mushyashya wawe kuba wamwankuraje kwitabira event ya company, event ya team yaba irodinze muri iyo minsi, kuko uko yiyongera ajya muri event twagiye tubibona muri training zindi zabanje, hari izindi mbaraga agenda agira, hari uburyo agenda azamura icyizere cye muri business. So rero shishikariza umuntu wawe ugitangira business vuba kuba yazaza muri event. Shaka kuba ari event ya company, shaka kuba ari event ya team. Gerageza nuzajya wumva event ujye utekereza abapartner bawe bose, by'umwihariko aho ngaho bakiri bashyashya, biba bikeneye ko ubankuraja, ukabatera imbaraga, ukabasobanurira ibyiza bya event kugira ngo nabo bagure amatiketi bazaze muri event. Ikindi ukanabashishikariza ko nimba baje muri event nanga ari ukuza ngo baze bakerewe bongere bitahira igihe bishakiye bitanarangiye, nukuza mu gitondo cya kare event igatangira uhari ukanayisoza, nibwo ubuyi maximizing. Then ikindi ukeneye kwibaza kano kanya no gufasha wa mupartner wawe, ukamufasha kuba ibintu bijyanye no kuba yakwinjiza amafaranga ye ya mbere akayabikuza akayumva. Nimba wenda ya joininze mufashe kujya gufunguza konte, mubwira icyo bisaba, mubwira uko guidance zose afunguze konte, aze umufashe kubihuza no kuri company. Ibyo byose bikorwe mu buryo bwiza. Hanyuma nimba amafaranga yayabonye muri bya bindi byo hejuru tumaze kureba, wamufashije kubona umukiriya, wamufashije kubona umuntu winjira muri business bwa mbere, wamufashije ajya muri event, urumva byanga bikunda kwanza tukiri handi hejuru akimara kuba yabona umuntu winjira muri business ye, nimba ari izo commission niyo yaba ari 60 bya mbere, nimba ari 30 bya mbere, akeneye kubibikuza akareba koko binabikuzika. Kuko hari igihe ahura n'abantu bakagenda bamutera challenges zitandukanye, hari abamubwira ati nyamara ayo mafaranga basanga niyo yaba ajya kuri system ariko batayabikuza ngo bikunde. Hari abantu usanga bari negativite hanze aha, bashobora kuba wenda banabereka screenshot y'umuntu bakoreye 5,000,000, binagaragara ko ari historique yuko anazibikuje abatereka shaba bababeshya. Yo n'amafaranga nyine ari aho ngaho y'amastati, nta nubwo abikuzi, kubwo ni ibintu beditinze muri machine. Can you imagine? Uwo muntu rero urumva mushyashya abakeneye kumwereka ko ya mafaranga ahubwo wamuhereza uburyo bwikuza muri akafunguza ya konte, ukaramufasha kubikuza, akajya ku cyuma ukamuherekeza agashyiramo ikarita, nimba atazi no kuyishyiramo agashyiramo pini, ukabimufasha byose akabikuza amafaranga yakabona ko bikunda. Nabona bikunda ndabizi butaha azabishyiramo imbaraga, avuga ati nabonye byakunze kubikuza 30, reka nshake none na miliyoni, reka nshake 500,000, nabyo ndabibonye ko byakunda. Urumva ko ari ikintu cyiza ubukoreye umuntu ugitangira business, kuba wamufasha akajya no ku rwego abikuza his first commission check. So ikindi kintu rero navuga nka point ya 9, igihe cyose ugize ikiganiro uganira no mu partner mushyashya, nimba ushaka kumutangiza neza ujye umusigira assignment. Always leave an assignment. Tuvuge nimba wamuganirije kuri prospect list ukamubwira icyo ari cyo, ukamubwira akamaro kacyo, yita umusigira assignment, mubwira tejo tuzongere guhura muri prospect list umaze kwandikamo abantu barenga nibura 200, mubwira ati contact zawe ziriho abantu bangahe. Abo bantu none ndashaka ko nimugoroba rero bandika, ukandikana nimero zabo, amazina yabo na nimero zabo n'icyabahuje cyangwa se ikintu muziranyeho. Hanyuma ejo nzarebe prospect list yawe nzasange birimo. Urumva ko aho ngaho ubu muhaye task ikomeye. Nimba wamuhuje n'aba upline, wenda ukamuha nimero z'aba upline 10 agomba kwandikira message runaka, wenda mufashe no kuyikompoza mu buryo bwiza. Hanyuma uramubwira ati ejo nzasange n'aba upline bose wabandikiye, noneho ba savinze nimero zawe n'aba savinze zabo, ku buryo bugira ya connection nakwifurizaga. So ikindi nyuma yo kujya usiga an assignment, akandi kantu nakubwira nuko ukeneye kwicaza mu partner mushyashya ukamubwira schedule za company, ndetse ukaramubwira kuri platform za company cyangwa za team. Nimba hari group ya WhatsApp mugira, ugomba kumwadingamo. Nimba hari link ushobora kumuhereza se wenda kugira ngo ajya kurikirana website za company, page za company, aba kuri Facebook, kuri hehe, ugomba kumuhereza izo link. Nimba ari kuri Facebook ku ma group tubamo ya team cyangwa ya company, ukamuhereza iyo link akajoininga ayo ma group, akajoininga ayo ma page, tukajya tubana kuri update zose. Nimba hari YouTube channel nk'ingi y'umu upline providing trainings ziri supportive, ugomba kumuhereza link ya ya channel ya The Professional, akajya kurikirana training zicaho kwera ko zamufasha kuzamura business. So naho ngaho nsoreje,
ndabashimiye cyane ko mwakurikiranye kino kiganiro kuva ku ntangiriro kugera ku musozo. Nimba ari ubwa mbere tubanye, n'ubundi ndagushishikariza gukora subscribe, ni karibu kugira ngo tujye tubana mu bindi biganiro by'ubutaha. Nimba kandi dusanzwe tubana ukaba wabashije no kugira amahirwe yo gukurikirana n'iki kiganiro cy'uyu munsi, nabyo ndabigushimiye cyane. Imana iguhereze umugisha. Reka dufatanye dusharinge kino kiganiro, dusharinge link ku bandi bantu batandukanye mu magroupe, inbox z'abantu, ku ma status, abandi bantu babaze biyungura ubumenyi, kugira ngo twese dufatikanye kuzamura ibendera rya network marketing, twese dufatikanye kwiteza imbere, dufatikanye tubashe kugera ku ntego zacu ndetse n'inzozi zacu. So ndabakunda cyane. Thank you so much. Ibiganiro byanjye nakagaruka, reka tuzahure mu kiganiro cyanjye cy'ubutaha. Imana ibahereze umugisha.